Bana muraho neza? Yego. Amakuru? Ni meza. Uyu munsi tugiye kwiga isomo ry'Ikinyarwanda. Tugiye kwiga irihe somo? Isomo ry'Ikinyarwanda. Iryo somo baryita gusoma inyajwi. Irihe? Gusoma inyajwi. Mu Kinyarwanda tugira inyajwi eshanu. Muzi kubara se? 1, 2, 3, 4, 5. Nibyo murabizi. Noneho mu Kinyarwanda habamo inyajwi zingahe? Eshanu. Iya mbere ni A, iya kabiri E, iya gatatu ni I, iya kane ni O, iya gatanu ni U. Mwabyumvise? Yego. Izo nyajwi rero nazibandikiye hariya ku kibaho, mwitegereze murebe. Iya mbere niyo bita inyajwi A. Bayita inyajwi yihe? A. Ninde wagenda akayitwereka? Inyajwi A. Urakoze cyane. Ikurikiyeho ni inyajwi E. Ni iyihe nyajwi? Inyajwi E. Urakoze. Iya gatatu ni inyajwi I. Ni iyihe nyajwi? Inyajwi I. Urakoze. Agakurikiraho inyajwi yihe? O. Inyajwi O. Wayibonye inyajwi O? Yitwereke neza inyajwi O. Inyajwi O. Urakoze cyane. Noneho ikurikiyeho ari nayo ya nyuma niyo bita inyajwi U. Ni inyajwi ye? Inyajwi U. U. Ninde wanyereka inyajwi I? Inyajwi I. Urakoze. Watwereka se inyajwi E? Inyajwi E. Urakoze cyane mukobwa mwiza. Hanyuma twereke inyajwi A. Inyajwi A. Twereke inyajwi O. Inyajwi O. Ya nyuma ni inyajwi U. Wayitwereka? Yego. Ni iyihe? Inyajwi U. Inyajwi U. None se ko turi kuvuga inyajwi imwe kandi mbona mu kazu harimo handitsemo inyajwi ebyiri? Reka mbabwire impamvu. Murayizi? Ntabwo muyizi, reka nyibabwire. Imwe bayita inyajwi nkuru, indi bakayita inyajwi ntoya. Inyajwi ntoya. No, inkuru ni ntoya. Noneho watwereka inyajwi A nkuru. Twereke inyajwi A nkuru. A nkuru. Twereke A ntoya. A ntoya. Urakoze. Twereke E nkuru. E nkuru. E ntoya. E ntoya. Ariko zose zitwa E. Wabyumvise? Yego. Twereke I nkuru. I nkuru. I ntoya. I ntoya. Urakoze. Jya wikiza uti I ntoya. Noneho twereke O nkuru. O nkuru. O ntoya. O ntoya. Urakoze. U nkuru. U nkuru. U ntoya. U ntoya. Urakoze cyane. Ubwo se inyajwi tumaze kwiga murazibuka? Yego. Ni izihe? A. Yego. E. Yego. I. Yego. O. Yego. U. U. Muri abana beza. Murakoze cyane, tuzakomeza n'ubutaha.